Ibihe byiza cyane kuri wowe ukomeje gukora subscribe kuri Kaboss TV, nizere ko ukomeje kugenda ugira impagarike n'ubugingo. Jye nitwa Johnson, ndagushuje cyane kandi ukomeze kugira ibihe byiza cyane. Menya akamaro ko gusura. Ubundi mwari muzi akamaro ko gusura? Akamaro ko gusura, abagore burango nibo basura kenshi ku munsi kurusha abagabo. Ubundi abantu benshi ntibazi igikorwa cyo gusura ko gifite akamaro gakomeye ku buzima bw'umuntu, kuko buriya ngo iyo umuntu asuze hari abamutuka, abandi bakanukirwa hafi no kugarura ibyo bariye. Ubundi rero gusura ni igikorwa umuntu ufite ubuzima akora, bikaba binafite buriya akamaro ku buzima bwacu, cyane cyane niba utarabagwa. Byashoboka ko wigeze wumva uwabazwe avuga ko nta kintu cyo kurya uba wemerewe gufata mu gihe utarasura. Buriya rero ubusanzwe ubundi mu kigereranyo dusura hagati y'inshuro 5 n'10 ku munsi. Gusa burya abagore nibo, ubushakashatsi bwagaragaje ko abagore aribo basura kenshi kurusha abagabo. Hari igihe dusura umusuzi ukavuga cyangwa se ntuvuge, rimwe na rimwe ukanuka ubundi ntunuke. Abenshi rero bikadutera isoni iyo dusuze mu ruhame, niho usanga kenshi umusuzi tufunga ntusohoke, ariko nyuma ugatangira kumva ibintu bivugira mu nda bigonga, cyane iyo bikaba atari byiza ku buzima bwacu. Ubundi se mwari muzi umusuzi buriya uturuka he? Hari ibintu byinshi rero umusuzi ukomokaho. Hari udukoko tudufasha mu igogora ryacu, usanga dufasha cyane mu gucagagura amafunguro tuba twafashe. Utwo dukoko rero hari imyuka turekura igenda irushaho kwiyongera mu rwungano ngogozi rwacu. Iyo myuka rero uko umwanda ugenda umara niko ugenda usunikwa n'iyo myanda, hanyuma rimwe na rimwe uko nyine aba ari wo umwuka ushakira inzira ugasohoka, maze hakabaho igikorwa cyo gusura. Hari impamvu rero ituma abantu bamwe bakunze gusura kenshi kurusha abandi. Impamvu ya mbere abahanga bagenda bagaragaza hari nko kudakora siporo. Abahanga bavuga ko iyo ukunda gukora siporo bikurinda gusuragura, cyane kuko imyuka ngo igenda isohokamo buhoro buhoro, bityo ukaba wakwirinda gusura cyane. Hari kandi gusohora uburozi. Uyu mwuka umuntu asohora iyo asura, benshi ntibahwema kuvuga ko uhinduka uburozi iyo ukomeje kuguma mu nda. Burya ngo ushobora kugutera ibibazo bitandukanye. Hanyuma hari ikimenyetso cy'uko ubuzima bumeze neza. Wari wajya kwa muganga ngo bakakubaza niba ujya usura. Burya si ugupfa kubibaza gusa, abantu benshi ntibabasha gusura kubera impamvu zimwe. Urugero ni nk'iyo umuntu yagize atya maze akiziringira, uretse kuba atabasha kujya ku bwiherero, nta nubwo ubasha no gusura. Hari kandi gusura buriya ngo gusura ni umuti. Buriya ngo umusuzi ngo ushobora kuvura. Hari ubwo umuntu arya bikamugwa nabi cyane, icyo gihe uramutse utabashije gusura waremba kurushaho. Hari kandi kuruhuka. Buriya umuntu yasuze akenshi bavuga ko gusura biruhura, ndetse bigatanga n'umutekano mu mubiri wacu. Murakoze rero, mukomeze mukore subscribe, musharinga, munatanga amakomenti. Jye nitwa Johnson.